nihutisha iterambere ku ruhande rwanjye nk'umuturage. Noneho ubwo ndi kuvuga akamaro ka blockchain ku muturage wo hasi. Noneho niyongeramo cya kizere cy'uko azi neza ko na leta no ntibyemeye, cyo yazabijyamo yisanzuye cyane. Yego. Hanyuma ikibazo cy'amatsiko ubundi turi muri blockchain ariko tukinjira no mu byitwa crypto. Hari abavuga ko crypto nyine ari ibintu by'abateka mutwe, ariko hari abandi bavuga ko ari ibintu biririyo bitari scam. Wowe nk'umuhanga mu by'ikoranabuhanga usobanura bira bintu bya crypto muri rusange? Nta scam irimo, crypto nta scam irimo, gusa ariko nubundi abatubuza abaho bahereye no kugiye cy'umukiza bari bahari, rero ntago wakizera ka kanya bwo tugiye kubavanaho na nyuma. Gusa wenda ikoranabuhanga icyo rikora ni ukuzamura ikiguzi cy'umutubuzi. Ubwo reka bwene tuvuga mu buryo bworoshye, no buvuga ngo buriya akenshi umutubuzi ni umuntu ufite ubumenyi agahitamo kubukoresha mu nzira zitari nziza. Twongeye kubasuhuza mwese mukurikiye PNF Africa, twongeye kwifuriza kugira ibihe byiza kandi twongeye kwishimira kongera kugaruka ku rubuga rwacu dusangiraho amakuru, ku rubuga rwacu dukoresha tubagezaho amakuru atandukanye arebana n'ubukungu, imari ndetse n'ubucuruzi bugezweho, by'umwihariko abari mu isi ya crypto, by'umwihariko abari mu isi y'ikoranabuhanga mu by'imari. Mwese twishimiye kongera kugaruka tubasuhuza kandi tubifuriza gukomeza kugira ibihe byiza. Ikaze muri aka kanya rero tugiye kugaruka by'umwihariko ku ikoranabuhanga rya blockchain. Ni ikoranabuhanga rikomeje kuvugwaho cyane byinshi hirya no hino ku isi, ariko by'umwihariko no mu Rwanda. Ni nyuma y'uko mu bishize mwumvishe ko BNR cyangwa se guverineri wa Banki Nkuru y'u Rwanda yatangaje ko bari mu biganiro cyangwa se hari amasezerano yasinywe hagati ya Banki Nkuru y'u Rwanda ndetse na Banki Nkuru ya Cambodia. Iki ni igihugu kibarizwa ku mugabane wa Aziya giteye imbere cyane mu bijyanye n'ikoranabuhanga, cyane cyane muri ikoranabuhanga rya blockchain. By'umwihariko Cambodia, Banki Nkuru yaho, Banki Nkuru y'igihugu ya Cambodia ikaba yari amaze gushyira mu bikorwa ifaranga koranabuhanga, akaba ari ifaranga ryubakiye kuri tekinoloji ya blockchain, ifaranga ryitwa Bakong. By'umwihariko rero mu biganiro byacu beruka mwagiye mu byumva, mwagiye mu bisobanukirwa ko Banki Nkuru y'u Rwanda ndetse na Banki Nkuru ya Brazil kimwe kandi na Banki Nkuru ya Cambodia bari hari amasezerano basinyanye bagamije kugira ngo bari uko bakorana kugira ngo ndetse no mu Rwanda niharamuka haje ifaranga koranabuhanga igihugu kimwe gishobora kugera ku kindi bagahanahana ubumenyi ndetse bagahanahana n'amakuru. Niyo mpamvu twongeye kugaruka kugira ngo dusobanukirwe byinshi, dukomeze twige, kuko isi ikoranabuhanga ibaho byinshi bishyashya, kandi niyo mpamvu twabemeye ko tugomba kugira byinshi tubunguramo nk'ubwenge tubigisha. Cyane cyane hashobora kuba wenda harimo ababizi, abatwumva ababizi, ariko nago tuba tugamije kugira ngo dusangire twigumanira amakuru, tugira ngo amakuru tuyasangire, hanyuma ubumenyi dufite dukomeze tugende tubuhanahana, twungurana ibitekerezo ndetse kandi twungurana n'ubumenyi kugira ngo dukomeze twubake sosiyete ifite ubumenyi, ifite amakuru. Cyane cyane ko kugeza kuri uyu munsi wa none byagaragaye ko sosiyete idafite amakuru ntacyo yageraho. Niyo mpamvu natwe twaje kugira ngo tubagezeho amakuru, ko ikintu cya mbere ni amakuru nk'uko bikunze kuvugwa, ariko by'umwihariko n'umwongereza yaravuze ngo information is a power. No kuvuga ngo umuntu udafite amakuru nta kintu na kimwe aba ahagazeho. Niyo mpamvu tuba tugarutse kugira ngo tubasobanurire, tuganire, dusangire amakuru. Niyo mpamvu tunabasaba mwebwe mufite icyo muzi, mwebwe mufite ubuhanga muzi, mwebwe mufite ibyo muzi cyane cyane muri iyi si ya crypto, cyane cyane muri iyi si y'ikoranabuhanga ndetse no muri iyi si ibijyanye n'imari, ubukungu ndetse n'ibindi byose bifitanye isano n'ifaranga, tugira ngo tungurane ibitekerezo ndetse kandi dukomeze twungurana ubumenyi. Niyo mpamvu rero uyu munsi twabazaniye, twifuje kubasangiza ikiganiro cyihariye nagiranye n'umwe mu nzobere mu by'ikoranabuhanga no mu Rwanda. Ni Mike Sebakara. Uyu nguyu akaba ari umwe mu bahanga mu bijyanye n'ikoranabuhanga, by'umwihariko n'inzobere mu bijyanye n'ikoreshwa cyangwa se no gukoresha n'abakore cyangwa se mu bijyanye na tekinoloji ya blockchain, ikoranabuhanga rya blockchain, kuko n'umwe mu barimu babyigisha mu mashuri atandukanye, n'umwe mu barimu babizi neza, n'umwe mu barimu umaze iminsi abikora ubushakashatsi. Niyo mpamvu twagarutse kugira ngo tuganire nawe, turamubaza ibibazo bitandukanye birimo uko iryo koranabuhanga rikora, ndetse kandi tunagaruka ku bijyanye n'icyo rishobora kuba ryamarira Abanyarwanda. Reka tumukurikire, hanyuma kandi dukomeza kubasaba kuri subscribe niba ukiri hano bwa mbere. Niba usanzwe warabikoze wakora like ndetse ukanagura na comment agana hasi, cyangwa se ukaza no gukora share, ukaza gukurikira gusangiza ikiganiro nk'iki, ibiganiro nk'ibi ngibi inshuti n'abavandimwe bawe bumva ko aya makuru bayabyaza umusaruro.
reka dukurikire Mike Sebakara ni inzobere mu by'ikoranabuhanga, ni mu kiganiro nagiranye nawe ubwo twakoraga inkuru kubera na blockchain kuri televiziyo y'u Rwanda. nanjye niyo mpamvu nifuje kugarura iki kiganiro kugira ngo byinshi yantangarije, byinshi yambwiye nanjye mbisangize abankurikira kuri urubuga rwacu rwa PNF Africa. Reka dukurikire Mike Sebakara yatangiye atubwira ese ubundi blockchain ni tekinoloji iteye ite, ni tekinoloji ikora ite, ni tekinoloji ifitiwe mwihariko ugereranyije n'izi tekinoloji dusanzwe tuzi. Reka tumukurikire Mike Sebakara. Ubundi mu magambo make blockchain ni uburyo bwo kubika amakuru ariko butari nk'ubusanzweho bukoresha database isanzwe ziri relational. Kuri blockchain amakuru abikwa mu buryo bw'uduce duto twitwa amabloke, ariko mu buryo buri bloke yose igira ikiranga n'ikiranga bloke yibanjirije. Ubwo rero bikoroshya ko ushobora gukurikirana uko amakuru yagiye akurikirana. Ikindi gitandukanye kuri blockchain n'uburyo bwo kubika amakuru busanzwe nuko kuri blockchain amakuru ntashobora guhinduka, ntashobora no gusibwa. Ikindi nuko wenda tuvuga urugero nk'ibintu bikorwa kuri blockchain akenshi biba biri hagati y'umuntu n'undi, nta muntu ivangamo hagati. Ikindi amakuru akaba ari ku karubanda, nk'icyo twakwita ku karubanda, sinzi niba imvugo yo karubanda rivugitse neza, ariko ni karubanda ko ni biri transparent. Ikindi mu buryo amakuru abikwa mu buryo ari encrypted, nta muntu upfa kuyasoma ngo wapfa kumenya ibyo ari byo uburyo abitsemo. Donc mu magambo make niyo blockchain. Itandukanye n'izindi tekinoloji se wenda nk'uko bisobanura nihe itandukanye n'izindi? Blockchain itanga icyizere ko amakuru yose ari ku karubanda. Icya kabiri, blockchain amakuru ari kuri blockchain ntagira kigenga, buri wese aba yafite uburenganzira bungana bwa mugenzi we. So bisobanuye ngo nta muntu ushobora kuza ngo ayahindure uko yiboneye, kuko kugira ngo ayahindure bisaba abantu benshi. Reka nk'urugero rworoshye tuvuge, wenda tujye dukoresha Google document twese turazikoresha, sibyo? Reka tuvuge urugero dufite Google document twese duhuriyeho tukanganya uburenganzira kuri yo. So ubwo ya Google document ushobora kubifite nyirayo, turi abantu 20 tuyihuriyeho twese dufite uburenganzira bungana. Icyo gihe hari umuntu wajya yitakumevuga ngo ni njye nyirayo. So nubwo buryo bwa blockchain, umva ko blockchain ni ubwo buryo ikoramo, ngo amakuru yose ariho buri wese ayafite, wese ashobora kuyabona, ariko akaba nta muntu ufite uburenganzira bwo kuyahindura uko abonye. Yego. Hanyuma tuze wenda muri serivisi z'imari cyangwa se mu rwego rw'imari, financial sector, blockchain yo ikorerwamo gute? Uratubwire wenda naho imaze kugera wenda nko mu bihugu bikomeye, nubwo mu Rwanda itarahagera, ariko nk'abantu badukurikiye nicyo abasobanurira ku mikoro ya blockchain ariko mu rwego rw'imari. Mu rwego rw'imari blockchain yatanga inyungu nyinshi cyane, kuko tuvuga urugero blockchain ishobora kohereza abantu kubona amafaranga mu buryo bwihuse, kuko iyo amatransaction cyangwa ihererekana ry'amafaranga kuri blockchain ririhuta, ntago bisaba ngo kuko nakubwiye ngo ntago ntibisaba uburenganzira bw'undi muntu ku ruhande. Niba ari ngiye guha amafaranga biri hagati yanjye nawe, kandi ukabiri ukarubanda ko ntushobora kubyihakana ko nayaguhaye biri ukarubanda. Ikindi mu buryo bw'imari bishobora gufasha, tuvuga urugero bano bantu batoya, tuvuga urugero nk'abantu bakenera kujya kwaka nk'amakredi muri za banki urabona banki ikenera igihe kinini cyo kujya kwiga ngo iki n'ibiki. Ariko kuri blockchain haba icyitwa smart contract. Smart contract ni amabwiriza aba yaranditswe, none aya mabwiriza niyo agenga ya mikorere. Nuvuga ngo ukora ikintu gusa kipfa kuba cyuje amabwiriza ari muri smart contract gihita kiba ako kanya. Urumva ntago bisaba byahererekanya ryo gucana hariya na hariya kugira ngo uzabona amafaranga yawe. Ikindi ngira ngo abanyarwanda benshi bamaze iminsi bumva icyitwa CBDC, nayo ni faranga ry'ikoranabuhanga ariko ryo riba rigengwa na Central Bank, banki y'igihugu niyo ibigenga. Iryo rero naryo niriza rizoroshya imikoreshereze y'amafaranga hagati y'abantu cyangwa no kuyahererekanya hagati y'abantu, bitandukanye n'uburyo abantu bayakoreshaga bakoreshereza banki. Mu buryo bw'imari blockchain itanga inyungu nyinshi cyane bitandukanye n'uburyo bwari busanzwe bw'imari. Kandi noneho ikindi nuko amakuru y'imari akenshi aba ari amakuru akeneye umucyo n'ubwizerane hagati y'abantu. Rero kuri blockchain bitewe n'uburyo blockchain ifite ububasha bwo kubika amakuru, bitanga icyizere kinini cyane ku bantu bakoresha blockchain, bitandukanye n'uburyo busanzwe buriho. Kuri blockchain amakuru ntiwayiba, ntiwayasiba, ntiwayagira ute, abari gukarubanda agaragara. Rero kuri blockchain ibigo by'imari byayungukiraho cyane, n'abaturage bakasha kubyizera cyane ko bitanga icyizere kirambuye. Harahuse mu bihugu wenda watubwira babashije gushyira mu bikorwa iyi tekinoloji ikaba iri kubafasha?
barayikoresha, ibihugu byinshi barazikoresha. Ujya mu nk'abantu bakoresha, tuvuga urugero nk'uburyo bwerekanya amafaranga nko muri Kenya bateye imbere cyane mu buryo bwabo, bafite uburyo amafaranga yabo ushobora y'amakriputo ushobora kuyakoresha bakayerekanya hagati yabo, bikoroha uburyo bishyurana bitagombereye ubwo abo bandi baza kwiyongera, baza kubitanga amabwiriza, baza kubyaprova, baza kugira gute. ahandi barabikora, siba gusa no mu buryo bw'amafaranga ko blockchain ni technology kandi ishobora gukoreshwa ahantu henshi. Tuvuga urugero, dufata urugero nk'inaha iwacu mu Rwanda dushobora kuyikoresha nko mu by'ubutaka, n'urugero rworoshye. Mu buryo mu butaka akenshi hajya hakunda kuha amakuru kumva ngo giyewe naguze ikibanza ngo nagiye kura muri system ngo usanga gifite ikibazo, undi muntu yaza agasanga ngo nta kibazo gifite. Ibyo ntibishobora kuri blockchain, uko amakuru aba ari kuri blockchain abagaragara kuri buri wese. Ntabwo wambwira ngo ngiye amakuru nabonye atandukanye nayo wabonye kandi ikintu twarebaga ari kimwe. Yego, so mu bindi bihugu blockchain irakoreshwa, ariko mu Rwanda ho uretse ibyo ko nahiri hafi kuza, nkurikije amakuru make yagenda mbona nabi hafi kuza. Mu bindi bihugu irakoreshwa nk'uburyo bwo guhererekanya amafaranga, binazamura cyane ubukungu, kuko buri wese afite uburenganzira bwo kugira ku mafaranga mu buryo bworoshye, bakayahererekanya, circulation y'amafaranga ikoroha, gutyo. Yego, ukomoje wenda ko no mu Rwanda itekinoloji ishobora kuzahaza, nibyo koko banki nkuru y'igihugu ibirimo n'urwego rwitwa Capital Markets Authority babirimo, bari gutegura amategeko ndetse n'ibindi bifitanye isano nabyo n'amabwiriza. Ariko turifuza kumenya wenda nk'inyungu iyi tekinoloji izazanira abanyarwanda bari mu nzego zitandukanye. Twatuvuze muri serivisi z'imari, ukomoje ku by'ubutaka, hari n'abavuga ko zikoreshwa mu rwego rw'ubuhinzi ndetse no kuzamura muri rusange tekinoloji igezweho ku isi uyu munsi wa none. Ni icyo wavuga abanyarwanda bazungukiramo, ubona bazungukiramo kitari gisanzwe gihari? Abanyarwanda bazunguka ibintu byinshi kuko ubundi akenshi iyo tekinoloji igeze ahantu yari nshyashya, kubera ibyiza izana abantu babona inyungu nyinshi cyane. Reka dufate wenda nk'uko twe tuvuze ku bijyanye n'imari mu Rwanda, iyo twavuzeho ibyo abanyarwanda bashobora kungukiramo. Reka tuvuge no mu buhinzi, tuvuge urugero bijyanye no gukurikirana umusaruro w'ubuhinzi. Umusaruro w'ubuhinzi wenda tuvuge urugero, ushobora guhinga ibirayi mu Ruhengeri i Musanze, noneho byagera i Kigali Nyabugogo, we wajya kubigura ntumenye ngo ibirayi nguze byaturutse ugapfa kugura. Ariko kuri blockchain kubera uburyo amakuru abikwamo n'uburyo agenda akurikirana n'uburyo aba ari ku karubanda, icyo gihe bizaba bigoranye ko umuntu yaza ngo agutuburira kubwire ngo ibirayi ndi kugurisha n'Ikinigi kandi wenda yabihinze hakurya hariya handi mu kindi gishanga runaka utazi. Ibyo bikoroshya ko tuvuga urugero cya cyizere hagati y'abantu, sibyo? Ikindi kandi mu buhinzi tuvuga urugero, wenda tuvuga urugero nk'ibyo bikoresho bindi by'ubuhinzi leta igitanga nk'amafumbire n'ibindi bikoresho runaka igitanga, biba bizashobora kubona uburyo bwikurikirana uburyo byakoreshejwemo, kuko amakuru yabyo aba ari ku karubanda agaragara, buri wese abibona. Urumva rero si mu butaka gusa, no mu buzima. N'urugero mu buzima wenda, reka dufate mu buzima wenda ujya ubona ko hari nk'igihe ibitaro bifata bakavuga bari kurega, wenda bakarega ikigo gishinzwe za mituweli ngo batinze kubishyura kubera smart contract. Niba ngo umuturage naramuka agiye kwivuza yatanze mituweli, birumvikana arenda yivuze, icyo bazakora gusa no kwandika ngo twamuhaye service, twamucaginze amafaranga, hanyuma cya kigo gihunitse amafaranga y'imisanzu y'abaturage ya mituweli. Smart contract zahita execute itegeko rire kuri amafaranga itajya ku bitaro. Urumva aziguta ako kanya, ntabwo bizasaba yuko ngo bajya kwandikira cya kigo ngo kibahe amafaranga ngo bazakine kuzajya kwa approve. Ibyo bitwara igihe kirekire. Ariko niba ijya kuri blockchain bikokorwa kuri smart contract, bizihuta cyane muri ako kanya, ku buryo umuturage yaba n'abandi banyarwanda bose muri rusange bazakoresha iryo koranabuhanga bazagira inyungu nyinshi cyane bitandukanye, kuko nanone serivisi iyitinze nta serivisi biyirimo, n'inyungu yayo nto. So rero kuko blockchain yo bwayo akamaro kambe nuko gusa ibintu bikora hagati y'umuntu n'undi direct, atitabajwe n'umuntu ngaze kubyemeza imyanzuro ye ngo nabyizo sinabyemeje. Oya, smart contract ubwayo irahagije. Rero icyo gihe serivisi yo yihuse iteka ryose inyungu ziboneka ari nyinshi cyane. Hanyuma ndatugaruka tugana no ku musozo, tukaza ariko no mu rwego rw'imari. Nibyo koko urumva ko bizihutisha, yaba ari abashaka amakredi muri banki, wenda uburyo bwari busanzwe uriho muri traditionnel niba ariko nabyita, byatinzaga bamwe cyangwa se akazaramo n'ibindi bya bitugu kwaha nk'uko bijya bivugwa. Turifuza kumenyera nko ku muturage mutoya, wenda kureba no guhererekanya amafaranga ndetse n'izindi opportunity twavuga zirimo ku muturage muto. Ese wenda handi mu bindi bigo bikora, turi kuvuga CBDC ariko na za crypto wenda nazo zishobora kuzaza. Ndashaka kugira ngo uduhe ishusho rusange, kuko hari n'abashoramari, hari n'abantu baturutse muri Singapore baje mu Rwanda
kuvugana n'ikigo cyitwa Kigali International Finance Center bifuza kuza gufungura ama business yabo hano mu Rwanda. Ese ku muturage muto cyari tubiganisha mu bukungu ndetse no kugurekanya amafaranga, nize nyungu wavuga ashobora kubona mu gihe ayo mategeko n'amabwiriza yemerera blockchain gukorera mu Rwanda azaba yasohotse? Icyambere, umuturage iteka ryose yizera ikintu cyose leta ishyigikiye. Umuturage arakizere. Nk'ubu tuvuga urugero, nge nadukanye nkazana cryptocurrency yanjye hano mu Rwanda, biragoranye ko hari umuturage wanyoboka. Ariko abanyarwanda muri rusange tugira ikintu cyo kwizera leta yacu. Tuvuga urugero, bumvishe ngo ni ibintu ngo leta yashyiriyeho amategeko abigenga, icyo gihe byoroheye ku muturage wese kugira kubyisangamo, akabyisanzura kubera akazi yuko hari umuntu yizeye wabimwigiye, washoboye kumenyera ko ari byiza cyane, cyangwa se nta butubuzi birimo, akabasha kubijyamo abyizeye. Rero mu gihe amategeko yaza akajya abyemera, icyo gihe usibye n'abaturage mu Rwanda, ubu tuvuga urugero, turangije umwaka wose, twamaze umwaka wose twigisha tekinoloji ya blockchain. Blockchain nka tekinoloji gusa, iby'ama crypto byo ni ibindi byo bizaterwa nyuma y'igihe hazabonetse amategeko abigenga. Ni ukuvuga ngo nabo banyeshuri ubwabyo bize iyo tekinoloji bazabasha kubona uburenganzira bwo gutangira kwibyaza umusaruro, bubaka amaporogaramu akora kuri blockchain, bashinga ibigo byabo byigenga, kuri icyo gihe bazaba bafite uburenganzira no gukorera mu Rwanda mu buryo bwagutse. Urumva si ku muturage gusa, abanyeshuri bazabyungukiramo babyize. Noneho ku muturage wo hasi we, tuvuga urugero gihe nakinaga amafaranga nkagomba kujya kuri banki, cyangwa tuvuga urugero ni kimina turimo, sibyo? Noneho mu kimina kugira ngo mbone amafaranga bizakenera ko abanyamuryango bose baza bicare, nzane kanaka nzane ingwate, bazafata igihe cyo kujya kwiga ku ngwate yanjye n'uburyo nzabishyuramo. Nitwimukira kuri blockchain, icyo gihe cyose kizabanza kivemo. Nikimara kuvamo, ubwo kuko buriya musanzwe igihe n'amafaranga, igihe umuntu yicara agatakaza byinshi kandi mu buryo bw'agaciro faranga bijyanye byinshi, icyo gihe nikivamo bisobanuye ngo agaciro ka serivisi ngiye kubona nako kagiye guhita kagabanyuka. So niba gabanyuka, nzabona serivisi yihuse impendukiye, noneho binyoreze gukora nanjye ibyanjye mbikore vuba, nihutisha iterambere ku ruhande rwanjye nk'umuturage. Noneho ubwo ndi kuvuga akamaro ka blockchain ku muturage wo hasi. Noneho niyongeramo cya kizere cy'uko azi neza ko na leta ntibyemeye, cyo gihe azabijyamo yisanzuye cyane. Yego. Hanyuma ikibazo cy'amatsiko, ubundi turi muri blockchain ariko tukinjira noneho mu byitwa crypto. Hari abavuga ko crypto nyine ari ibintu by'abatekamutwe, ariko hari abandi bavuga ko ari ibintu biririyo bitari scam. Wowe nk'umuhanga mu by'ikoranabuhanga usobanura biriya bintu bya crypto muri rusange? Nta scam irimo, crypto nta scam irimo gusa, ariko n'ubundi abatubuza baho bahereye no kugiye cy'umukiza bari bahari. Rero ntabwo wakwizera ka kanya bwo tugiye kubavanaho na nyuma. Gusa wenda ikoranabuhanga icyo rikora ni ukuzamura ikiguzi cy'umutubuzi. Reka bwene tuvuga mu buryo bworoshye. Ni ukuvuga ngo buriya akenshi umutubuzi ni umuntu ufite ubumenyi agahitamo kubukoresha mu nzira zitari nziza. So ikoranabuhanga uko riza, wenda hakiyongeramo nuko tuvuga urugero abaturage bahuguwe bamenye ayo makuru, bizatuma umuntu utekereza kubatuburira, bizamusaba ikiguzi kiri hejuru n'ubumenyi bwinshi cyane kugira ngo azabashe gutuburira wa muturage. Rero crypto ni nk'ibyo bita crypto, cyangwa se wenda mu buryo bworoshye abantu bashobora kujya kubyiga cyane, bashobora kubahera cyane kumenya digital assets ni ibiki. Nta butubuzi bubamo, ni uburyo bubaho gusa, ariko bukeneye ko umuntu abanza kumenya neza ngo ni ibiki agiyemo, kuko twagiye tubona ingero nyinshi cyane mu Rwanda z'abatekamutwe baje bakabyiyitirira atari byo bazanye, bakaza bagatura abantu benshi, abantu bagasigara barira, abandi baboroga imitungo yabo yagiye. Ariko mu busanzwe blockchain ikoreshejwe neza ntabwo ari ubutubuzi, cyangwa se niyo cryptocurrency ari kuvuga, ikoreshejwe neza ntabwo ari ubutubuzi gusa, isaba ngo ubanze umenye neza ibintu ugiyemo ngo ni ibiki. Dusoza, ni iki wasaba leta, ni iki wasaba abaturage, ni iki wasaba buri muntu wese uri muri sekiteri y'ikoranabuhanga ndetse n'urwego rw'imari, kugira ngo atazabaho ingaruka zishobora kuba zatezwa n'iri koranabuhanga rishya riri kuza? Turi kuvuga blockchain, ariko twinjiye muri blockchain tubona izo za crypto, tukabona izo za CBDC. Ni iki nk'inama watanga, ese ni iki gitekerezo watanga kugira ngo habeho kwirinda ingaruka zitari nziza cyangwa se ingaruka mbi zaterwa n'iri koranabuhanga rishya turi kwinjiramo? Mu Kinyarwanda baravuga ngo intamenyerera ku muziro. Icyambere no kubanza kumenya, abantu bihatire kwiga, basobanukirwe, bige blockchain ni iki, byisumbuye bamenye ubumenyi kuri bagira ubumenyi kuri blockchain, bige blockchain ni iki, cryptocurrency ni iki, ikorite, amavuna amavuko yayo ni ayahe, ese ibibazo yigeze kugira mbere ni ibihe, ese none ibyo ngibyo byo byaje gukemuka bite? No rero ubwo buryo
icyambere nshyiraho ingufu nyinshi nuko leta cyangwa se n'abandi bose tubifitemo ndetse twagiramo ubushake dukangukire kubyigishanya. Leta ishore cyangwa se ishyira ingufu nyinshi cyane mu kwigisha abaturage bamenye ngo blockchain ni iki korite, cryptocurrency ni iki zikora zite, ko usanga ari ibintu byigenga bidakeneye autorité iri ku ruhande. Rero kugira ngo umuntu abijyemo bisaba ko afite ubumenyi bw'ibintu agiyemo ngo ni ibiki. Rero icyo nakangurira wenda nasaba leta nuko yashyira ingufu cyangwa se igafasha abantu, ko hano mu Rwanda hari abantu bafite ubushake bwo gutanga ayo makuru n'ubumenyi bakabushinga na bagenzi babo, nuko leta yatanga ubufasha ku bantu bafite ubwo bushake, nayo igakangurira n'abandi bose bafitemo inyungu ko bihatira kubanza kubyiga mbere y'uko bijya ku karubanda bigatangira gukoreshwa. Yego, murakoze cyane. Murakoze cyane. Mike, uyu ni Mike Sebakara mu kiganiro nagiranye nawe ubwo nakoraga inkuru kuri televiziyo y'u Rwanda ndetse cyangwa se nakoraga inkuru nawe muri RBA. Ni inkuru yatambutse bishize, ariko natwe tuba twifuje kugira ngo tubasangize aya makuru mwebwe mudukurikira kuri urubuga, kugira ngo abatarabasha gukurikira amakuru ya televiziyo y'u Rwanda, abatarabasha gukurikira amakuru ya radio y'u Rwanda, abatarabasha gukurikira platform za RBA, nanjye kugira ngo ngire uruhare mu kubaka sosiyete nyarwanda, sosiyete yumva ikinyarwanda, yaba ari hirya no hino ku isi, mwese kugira ngo mubashe gusangira, tubashe gusangira aya makuru. Niyo mpamvu nanjye manifuje kugira ngo ibi mbigarure hano, twongere tubiganire, twongere tubyumve neza, twongere tubyige, kugira ngo twubake sosiyete ifite ubumenyi buhagije. Reka rero tusoreza ngaha, tubifurize gukomeza kugira ibihe byiza, mukomeze munogerwe n'ibiganiro byacu bitandukanye tugenda tubagezaho, yaba ari byo twatangaje ubushize, mushobora gusubira inyuma mukareba ibiganiro byacu biheruka, cyangwa se n'ibyo tuzazana mu biri imbere. Niyo mpamvu ngusaba kuri subscribe kugira ngo ibiganiro bizaza bijye kugeraho ku gihe, ndetse n'amakuru mashya azajya ajya kugeraho ku gihe. Ari nako kandi niba urusanzwe cyangwa waranayikoze, warakoze subscribe, subscription yawe ni ingenzi cyane, ariko by'umwihariko niba warayikoze turagushimira, ariko niba utarayikora wayikora, ariko niba warayikoze wakora like, ndetse kandi ugasangiza ibiganiro n'amakuru yacu ku bantu bari hirya no hino, b'inshuti zawe n'abavandimwe cyangwa se n'abaturanyi, kugira ngo amakuru nk'aya ngaya ntukajye yumva wenyine. Reka rero njyewe mbifurize gukomeza kugira ibihe byiza kandi munogerwe n'ibiganiro byacu. Njye nari Placide Nyinshuti, nawe utaha.